abasore iyo bagiye gushaka umuntu ajya mu rugo afite ibintu yatekereje ibintu yishizemo ariko iyo ugeze urugo ruragutunganya ukagira umutima wagutse ubushobozi bukiyongera ubwonko burarambuka none se nukujya imbere y'Imana nka data ukayibwiza ukavuga ati mwami nkubwije ukuri nasanze nubatse neza ngira ubushobozi buke bwo kwihangana iyo bambwiye ijambo rigoye simbyakira kwihanganira mugenzi wanjye biramvunye ukiherera ukabwiza Imana ukuru ukavuga ati nyubakira ubushobozi mpa kwihangana shoboza kumenya umubano wanjye n'abandi birashoboka ko iyo umuntu atahawe agaciro nawe bimugora kugaha abandi iyo umuntu yakuze mu mahoro make hari ubwo yisanga nawe yabuze abandi atabishaka yumva ari nk'uburenganzira bwe ibyo bintu byose ukabibwira data wa twese ntushobora kuvayo gutyo gusa iyo urugo rwakunaniye uri we wese waba ukijwe cyangwa udakijijwe bigusigira ariko ngiye ndibuka ko ndongora nari umwana mwiza umva nakijwe ku myaka 10-13 bantangaho kimwe mu 10 mpita ntangira kubana nabo misiyoneri ico gihe nuzura umwuka wera nkorera Imana nari mbizi ko nkijijwe yego ariko nararongoye reka nongere ngusuhuze mwene data ukundwa n'Imana ndetse kandi nkomeze mwifuriza ukomeza kugira ibihe byiza aho uri Imana ikomeze kwishimire kandi ikomeze ikugirire neza ndagira nkubwire ko Imana igukunda igufiteho umugambi mwiza nubwo bitagenda neza ariko yo yiteguye kukugirira neza kandi uzaharanire mu buzima ko ibishaka kuguhungisha Imana ahubwo byaba ibintu bishobora gutuma urushaho kuyegera kurushaho nkuko mwe murabibona kuri kamera turi kumwe n'umuntu musanzwe mukunda bamwe muzi ariko ntago twibagirwa ko ari umuntu uza nkuko abonye ikiganiro ari ubwambere akibaze uyu muntu ninde munyemere dutangire tumwakira tubwire amazina ye noneho niturangiza tuze kugenda tuganira maze turushaho kugirana ibihe byiza ndahamya nashidikanya ko ibyo tugiye kugana muri buze kungukamo ubwenge bw'Imana ubumenyi experience n'ibindi byadufasha karibu umukozi w'Imana utangira utwibwira murakoze cyane nitwa Desire Habyarimana ndi umugabo ufite umudamu n'abana babiri hanyuma nkora umurimo wa gipastor Imana imuha umugisha murabona ko tujye kugana n'umushumba ubushize ubwo duherukana hari ikiganiro twari twakoranye ni ikiganiro cyavugaga ku bintu bigera ku 10 byafasha cyangwa se bitwereka inyungu zo gushaka tugerageza kugira ngo dufashe ubuzima bwacu cyangwa se imibereho ya buri umwe wese kubisobanukirwa cyane cyane abatari bashaka ndetse n'abashatsi barushaho kongera kubyibuka bibarushaho kububaka ubushize yatuganirije ibintu bitanu uyu munsi nagira ngo twongere ducumbukure atubwire bya bintu bitanu bindi bisigaye twabonyemo ibintu byiza cyane twabonye ko bifasha kurushaho kubana neza n'uwo mwashakanye iyo wongiye kubitekerezaho ukarushaho kumenya umugambi mwiza Imana yashyizeho kugira ngo habeho urugo none munyemerere mbere y'uko wenda aza gutangira atuganiriza kuri ibi bintu nze no kuza kugenda mubazaho ibibazo adusengere narangiza abituganirizeho turusha kugenda dusobanukirwa byinshi murakoze cyane reka dusenge mana turagushimiye kuduhaye umugisha wo kuba imbere yawe kubaho kwawe ni kube muri iki kiganiro abazagikurikira vuba cyangwa kera bazabona umugisha wawe amen cyane cyane urubyiruko turabasabiye kugira ngo ubafashe muri iki gihe cyuzuye ubwihebe abantu benshi bamaze kwanga ingo bitewe n'ibyo baziboneyemo cyangwa se amakuru bumva waho umugisha wo kumenya ko gushaka ari umugambi wawe bana natwe muri byose mu izina rya Yesu amen amen arakoze kudusengera pastor hari umuntu ushobora kuba agize aya mahirwe akavati se ko ibi bintu mu muravuga ari ibintu byiza nk'ikiganiro cyabanje nibihe bintu bitanu mwavuzeho bijyanye n'urushako sinzi niba dukora kariste noneho hasi hano munsi iki kiganiro tukaza gupiningamo ikiganiro cyabanje kugira ngo umuntu utarabyumvisha agire n'amatsiko yo guhera ku kiganiro cya mbere kugira ngo ikiganiro cyacu kitagira iminota myinshi reka tubigenze gutyo baze kureba hasi ikiganiro nacho bagikurikire ko twava dukoresha iminota myinshi itari ngombwa tubahaye ikaze kuri cano kuza kukireba hanyuma ico nagira ngo mbibutsemwo kimwe yego
nuko Imana yavuze ngo si byiza ko umuntu aba wenyine. None si ibintu Imana yabonye ko bitari byiza, wowe ni gutubona ko ari byiza. Si byiza ko umuntu aba wenyine. Babiri barutumwe, umwe yagundi na waramubyutsa. Umuntu wese akwiye kubera mugenzi w'inyunganizi. Yego. Ni nta bundi nta kindi gishoboka usibye ko Imana ihuza abantu babiri kugira ngo bafashanye muri uru rugendo. Turaza kubirebamo nanone. Unyemereye nahita nkomeza. Nta kibazo usibye ko yasaga nk'aho ahubwa nabivuzeho, ariko ntekereza ko ikinatubwira aricyo cyiza. Icyo kiganuze kukireba munsi aho ngaho kugira ngo utarakurikiye icyabanje bigufashe. Reka tumuhe umwanya abitubwire, noneho aho turi bugira ikibazo turagenda tumubaza. Murakoze. Tugiye kuvuga bitanu bikurikiyeho. Iyo umuntu abanye n'undi yubaka amateka meza cyangwa mabi. Yego. Hari ikintu twigeze kuganiraho, nibaza ko atari muri kiganiro cy'ubushize, cyavuga ko hagati y'umunsi umwe kugera ku myaka 20, tuyita imyaka yo kuregwa cyangwa se imyaka yo kwiga yo kwigishwa. Kuri 20 kugeza kuri 40 bayita imyaka yo guhuzagurika cyangwa se imyaka y'amakosa. 40 kugeza kuri 60 ni imyaka y'akazi, ni imyaka yo gukosora amakosa, ni imyaka yo kubaka ibintu bikomeye. 60 kugeza kuri 80 ni imyaka yo gutegereza gupfa, ni imyaka yo kubaka gutanga umurage, ni imyaka yo gutegura abasimbura, ni imyaka yo gutegura iherezo. Abantu badukurikiye rero, abo twifuza cyane ni urubyiruko, birumvikana. Yego. Benshi barakomeretse bahungabanira mu ngo kubera uko bafashwe. Ntabwo twarenganya ababyeyi bacu baduhaye icyo bari bafite. Nta muntu atanga icyo atahawe. Iyo utahawe urukundo ntiwaruha umwana wawe, iyo utahawe agaciro ukabuza abandi, iyo utahawe amahoro uyabuza abandi kandi wumva uri mu burenganzira bwawe. Gusa iyo umuntu agiye kubaka noneho aba agiye kwigenga. Twakirebyemo ubushize cyari muri bya bimwe bitanu twaganiriyeho, aho twavuze kuri independence, aho umuntu yigenga abaho nyine yigenga. Uyu munsi rero twagiye tubabwire ko kwigenga ntibihagije, kuko abantu benshi baba mu rugo nka adresse, akavuga tumva nta handi mfite aho kuba, ningira Imana nkabona umugabo cyangwa nkabona umugore, nkabona aho kuba hanjye nigenga, bizaba ari byiza. Ariko wibuke ko nicyo tugiye gutangiriraho uyu munsi, ugiye kubaka amateka meza cyangwa mabi. Yego. Bitewe n'iki? Nuko wubatse mu bice bitatu: umwuka, ubugingo n'umubiri. Urugo ntabwo urugo ari inzu yo kubamo, ntabwo ari imibonano mpuzabitsina gusa, ubugiye kubaka amateka. None se niba 2019 ingo 900 mu Rwanda zarahawe gatanya, ubu ngubu utekereza ko abantu babaye muri guma mu rugo bikubanaho, noneho bagira ngo hazasenyuka izingana zite? Ni gute umuntu yubaka amateka mabi? Umugabo agatinyuka agataba abana 4 yabyaye n'umugore agahunga akagenda. Ni gute umugore asaba agatanya yirengagije abana, muzi ukuntu umugore akunda umwana? Cyakora ibyo birivuga ni ukuri, umubyeyi ashobora guta umwana we ubutaduta n'Imana yonyine. Abantu barimo kwandika amateka mabi kandi barageze mu rushako. Yego. Ibyaha bakora bizagira ingaruka ku bana babo. Ngiyewe nyanganira n'urubyiruko. Iyo umwana amenye ko papa we acinyuma mama we, cyangwa se mama we acinyuma papa we, agenda ni pfunwe, agenda ni kimwaro, ariyanga, abaho ubuzima bubi cyane kubera igikomere atewe n'ababyeyi. Yego. Ntibamwandikiye amateka mabi. Ubwabo banditse mabi, bakomerekeje n'uwo bazabyara, uwo azabyana nawe azakomeretsa undi, biba uruhererekane rw'ibikomere. Rero icyiza cyo gushaka, ukwiye kugenda witeguye kubaka amateka meza. Iki gihe rero umuntu akwiye gutekereza ngo ubwo ngiye gushaka ndinde mu mwuka, ndinde amarangamutima yanjye ameze ate, mu mubiri hubatse hate? Ibyo bizagufasha kubaka amateka meza. Icyo ni icya gatandatu, ubwo kirabica mbere uyu munsi. Yego. Hanyuma icya karindwi, imigisha ifatanyije iriyongera. Yego. Imigisha, iyo tuvuze imigisha ntitubirebe mu bifadika gusa. Hari abantu bajya kurongora akavuga ati nzashaka umukobwa yize, uvuka mu muryango ukomeye, cyangwa se nzashaka umuhungu ufite ibi n'ibi, ufite inzu, ufite imodoka n'ibindi. Usibye ko Antoine Rutayisire yaravuze ati ni ukwibesha gukomeye, kuko umuhungu yubatse inzu muri Kigali yaba yarakoze iki ku myaka 25? Umuntu yubatse inzu abakuze mu by'ukuri.
ntekereza ko ubundi ni na byiza iyo mubishakanye hanyuma mukaza mukaba mufi mwarabishakanye nyine ari imbaraga zanyu mwembi kuko iyo wasanza bifite rimwe na rimwe nta bikubahiro aravuga ati waje kujya uri umukonsomateri gusa ariko iyo mwazamukanye buhoro byibuze uvuga ati ariko ni 50-50 yego icyo nashaka kuvuga rero hano imigisha ifatanyije iriyongera nituvuga imigisha ntitubirebere mu bifadika ahubwo nubwenge no gucyazanya n'ibindi n'ibindi turaza kubireba icyamunani bizamura imikurire yo mu mwuka yego mu gakiza habamwe amakosa n'andi y'ubusa hari igihe umuntu akizwa ariko akagumana discipline yenda itorero ryabo hakeneye undi muntu azaza kumufasha si discipline gusa no mu kwizera hari igihe umwe abafite intege nk'ahantu mugenzi we akamuzamura iciza cyo gushaka rero mugenzi we arakuzamura mu buryo bw'umwuka mu byukuri bizamura imikurire yo mu mwuka mbonero kubabwira ko abantu benshi baba burubyiruko baba batarakuze yego kubera iki nta experience y'ibintu bikomeye yahuye nabyo hanyuma ico gihe rero yugiye kubaka urugo ubugiye guhangana n'ibi byite gute ngiye kubyita ibihome ibihome nka Yeriko ibihome kugeza igihe uzabasha gukonkerisa gutsinda hanyuma ukagera muri gakondo umuntu mubanya afite imyaka 30 utekereza ko nta bintu byiyubatse muri we byinshi cyane ibyo bintu byiyubatse rero kugira ngo birenge byose ugere igihe noneho nezerere urugo ntimugendeye kwishaka inyoma cy'aba pasteur ababwira ngo uyu munsi mubaye umwe kuba umwe n'urugendo n'urugendo bisaba kurenga ibyo bihome byose kuzageza igihe muzaba umwe nababwiye ngo impamvu abasaza n'abakecuru bakundana nuko bigera igihe umwe akarekura amakosa y'undi akarekura ingeso ze bagahurira hagati bakaba umwe niyo mpamvu bakundana baba barageze igihe bakemerana rero kuba umwe kubana n'umugore cyangwa se umugabo bizamura imikurire yo mu mwuka yego buriya kuba mu mwuka reka mbihuze gutyo ushobora kuzura umwuka wera ariko na experience yo gutsinda no gutsindwa kubishobora nuko bikunanira intege nke n'imbaraga bigenda bigufasha kugira matirite ubukure bwo mu mwuka yego rero icyacenda bizamura ubushobozi bwa buri muntu abasore bagiye gushaka wabayishakira imibonano mpuzabitsina ihoraho hanyuma akaba yumva ko icyo gihe nyine bizaba ari sawa ariko iyo agezeyo bamubaza amakara nayo umutekano nayo ibishingwe nayo mituweli n'ubukode bw'inzu n'umwana akaba yavutse umuriro n'umuriro wagiye neza ugasanga ubazwa nk'ibintu 10 kandi udafitiye igisubizo icyo gihe rero ya ari umuntu umwe yambwiye ngo yagiye mu gisirikare ngo yumva ko bazamuha imbunda agahita ajya kurasasa kubera bari batabanye neza agezeyo asanga ntaho bihuriye ahubwo mu gisirikare baragukuba ku kigero ugira umutima wagutse ukaba uw'igihugu ugasanga ntukiri uwawe ntukiri uw'umuryango ahubwo uri uw'igihugu kubyo uvaye uri umwana mwiza uvaye uri umwana mwiza rero no mu rugo ni nk'uko bigenda umuntu ajya mu rugo afite ibintu yatekereje ibintu yishizemo ariko iyo ugeze urugo ruragutunganya ukagira umutima wagutse ubushobozi bukiyongera ubwonko burarambuka none se niba amakara yashize nyine ugomba kumenya hafu nturi umugabo mu rugo niba umuriro wagiye ugomba kuwubona ugomba kuboneka niba ibiryo byashize nyine menya ko ugomba kubona ibiryo ibyo rero bitandukanye n'iby'abantu benshi baba batekereza urugo rugushira ku murongo ruguha discipline bigatuma uzamura ubushobozi bwawe bwo gutekereza bwo gukora gushakisha kugira ngo urugo rubeho ibyo ntibabishobora uri umusore nyine murasohokera ahantu mukajya inkoko hanyuma ukaba ufite isuku nyinshi witeye agaparufe ndamwe nka be nibyo ari nimugoro gatahana ka salade n'umugati stress cyane bigera igihe noneho ubwonko bukarambuka ugatekerereza abana bukarambuka ugatekerereza urugo
nibyo hanyuma icya gatanu ico cya nyuma cyangwa icy'icumi ico cya nyuma no guhaza imibonano mpuza bitsina guhaza irari ryo mu by'umubiri cyangwa se gukora imibonano mpuza bitsina ihoraho iki naco ni ikintu cingenzi bizana ubumwe bizana ubusabane ni ikintu cingenzi kuba bishobora gushobora kubona umuntu musangira ubushize twavuze ko musangira amaranga mutima musangira ibintu byose uyu munsi nagira ngo mvuge ko ubonye umuntu mukorana imibonano mpuza bitsina kandi mwishimiranye urakoze cyane Imana imuha umugisha ntekereza ko stile tusigaye tuganiramo muyikunda bamwe dufata umwanya akadusobanurira ibintu none tukagenda tugaruka kuri bya bintu yatuganirije kugira ngo ataza kuvuga ikintu kimwe umuntu yitugenda atumvishije ya message noneho nyuma akarushaho kuza kuryoherwa n'indi gahunda ikurikira yo kugenda tubazaho ibibazo hari ibintu yatuganirije bigera kuri bitanu ntekereza ko mu kibuka harimo kubaka amateka mashya kandi aya mateka akaba ari meza cyangwa se akaba mabi imigisha ifatanyije hamwe ndetse kandi no kuzamurana mu mikurire yo mu mwuka cyangwa se gufashanya ubushobozi bwa buri umwe bushobora gutuma umwatera imbere cyangwa se mutezanya imbere no guhazanya bijyanye n'irari ry'imibonano mpuzabitsina ukarushaho kugenda wumva wa muntu umwiyumvamo kurushaho mumbabarire gato yangaruke kucyo yahereho cya mbere cyo kubaka amateka yavuze ko hari amateka mabi n'ameza ariko turi kureba kuri izi nyungu zo gushaka ese umuntu yakirinda gute kugira ngo yubake amateka mabi kuko ameza yo ntekereza ko abenshi bagerageza kuba bayubaka ariko ugasanga hari ibintu bitagenze neza ugasanga hari ibintu runaka koze bikaba byaba amateka mabi kandi rimwe na rimwe bitewe n'ukuntu abantu babaganira hari ikintu ushaka gutekereza ko wakora uwo mwashakanye nk'ikintu cyiza ushaka guhenda gukubaka amateka meza ugasanga bibaye amateka mabi nk'urugero tugenda tubona ku mbuga nkoranyambaga bamwe mu bantu bubatse twabonaga barayicyitegererezo cyacu bari abantu bavuga ibintu byiza bifasha abantu ariko aje kumva ngo barashwanye baratandukanye none bagahinduka bakaza ku mbuga nkoranyambaga mu gihe runaka kumva barasubiranye ukibaza ngo mbese muri cya gihe batangiye gusohora ibyabo hanze rimwe hari igihe babisohora ari byiza cyase bikaba bibi bakitwara gute mu rwego rwo kugira ngo barinde ko habaho ukukubaka amateka mabi ya urakoze nigeze kubisobanuraho navuze ngo biterwa nuko wubatse mu bice bitatu gusa abadukurikiye nibafata ikintu kimwe nujya mu rugo uzabugiye kubaka amateka haza basigaye kumenya niba ari meza cyangwa ari mabi hanyuma kuba meza cyangwa mabi ni paraporo yuko wubatse imbere muri wewe mu mwuka mu bugingo no mu mubiri pastor igihe umuntu mamubana abagerageza gukora ibintu byose bikugonga ukabibona ukihangana ukagerageza guca bugufi ukagerageza kugabanya marere cyangwa se uburakari n'umujinya ariko bikanga akarushaho kugenda kwendereza bikagera ahantu wumva ko bitagishoboka ukaba wakora akantu k'akajeste rimwe ka mwarwana mukamwatongana aho ngaho bikagaragara nabi ariko mu gihe koko bwawe wubatse neza mu mwuka mu mubiri mu bugingo ariko uwo muri kumwe ntago yubakitse cyangwa se yaje yubaketse ariko bitewe n'ibihe n'ibyo mucamo rimwe mutabigize mu ruhare bigasanga wa muntu ariko nagenda ahinduka icyo gihe wakora iki kugira ngo bya bintu bikunde urakoze rene ntabwo nemeranywa nawe ubundi uramutse wubatse neza wowe mugenzi wawe yubatse nabi ubwo no kuvuga ngo wowe wubatse neza ufite n'ubushobozi bwo kwihanganira wubatse nabi ariko niba bishobora kukugeza ku mujinya cyangwa se kugutongana ubwo wubatse nabi hari igihe ari kuba wubatse neza bikanga wa mujinya ukaza ukaza kuko erega na bibiliya iravuga ngo reka ngo urugero ngenza abantu yafashe umugore yamuciye inyuma yego akanabyara y'umwana ariko akamubabarira wa mwana akamwakira akamurera ntagire n'uzigera amenya ko umugore we yigeze abyara hanze none wewe yamenye ikirahuri gusa urumva cyangwa se yagusubije nabi gusa uhise urakara ubwo uzahagarira imbere y'Imana uhagarare na wa muntu yihanganiye ko bamuciye inyuma yihanganiye umugore utaha buri munsi anywa inzoga agataha yasinze abagabo bakamutana bakamugeza ku irembo akamwakira akamujyamisha ntekereza ko biterwa n'uburyo umuntu yubatse imbere muri we mu mwuka mu bugingo no mu mubiri
Iyo rero ugiye kubana n'umuntu ukwiye kubanza kwibaza ngo ko ngiye kwinjiza undi muntu mu buzima bwanjye mfite imbaraga zo guterura ibyo biro ndi umuntu yiteguye sinzava nshikwa urabona reka nkwereka urugero iyo umuntu wese ataragiragizwa wari umutagatifu aba yumva ameze neza ariko ngiye ndibuka ko ndongora nari umwana mwiza umva nakijwe ku myaka 10-13 bantangaho kimwe mu 10 mita ntangira kubana nabo misioneri ico gihe nuzura umwuka wera nkorera imana nari mbizi ko nkijijwe yego ariko nararongoye birancanga aha rero niho tuba dukunda akenshi umuntu avuga ibintu akanagaruka kuri bwa buzima bwe urumva nararongoye nsanga ndu umuntu yuzuye ibikomere ibikomere byo mu bwana byose birahaguruka cyambe ngiye nari mfura nkora ibintu byose ku murongo imana yitima bucura useka kuva ku wambere kugera ku cumweru kandi nari umurokore useka ruko yibagiwe yego birabitunanira guhuza ngatanga sanga radio ivuga inzu mabati yenda kuvaho ntaramusuza ngahita nzimya radio kuvuza radio ni burenganzira bwe urumva ngatanga sanga rimwe kuririmba kandi nge sinkundi ibintu bisakuzi yo bisakuje niyo mu rusengero abantu basenga bavuga cyane simba ngifashijwe urumva utwo tuntu twose sinari nzi ko hari ahantu hapfuye ahantu hari haramaranga mutima yahungabanye kandi mukuye kubana n'umuntu ngomba kubanza gukora kwireba imbere muri nge ngo ndebe ngo uyu muntu ngiye kwinjiza mu buzima bwanje nta kibazo tuzagirana rero iyo umuntu ajya kwandika amateka meza cyangwa mabi ni paraporo y'uko ameze imbere muri we ariko byose byerekanwa n'uko wageragejwe hari abantu rero bazi ko bubatse neza ariko aribo babyivugaho urumva tuzabamenya nibarongora turebe none pastor ibintu urimo uratubwira ni ibintu biri kugaragara ko kenshi bano mu buzima bw'abantu benshi wa mugani washaka kwibwira ko bubatse neza ariko yagera haragasanga ntago yubakitse neza hari kigana twakoranye ubushize ubivugaho kijyanye n'ukuntu umuntu agomba kumenya ko yubakitse ntago turi bigarukeho none umuntu yakora iki rero mu gihe cyo kugira ngo yubake amateka mabi we aharanire kubaka amateka meza utagendeye wenda kuko wubatse kuko ukuntu wubatse uvuza akantu gakomeye uravuga ngo ntago umuntu abimenya abyibwira ko yubatse ariko yageze hariya biba igihe cyo gupimwa wabigenza ute rero mu gihe biroroshye ni ikimenyetso cy'umusaraba kiriya giti gihagaze ni ubusabane ugirana n'Imana kiriya giti gitambitse ni umubano ugirana n'abandi iyo ubusabane bwawe n'Imana bumeze neza gutambika biroroha ariko iyo ushaka ko bitambika gusa igiti gihagaze kitari mu bihinduka muwe gukuramo ugakora ibintu byiza ukavunika ariko ukayubona hari ikintu kigukuramo na mugenzi wawe ukavuga ko ntacho ntakoze kubera iki imeze gukira ariko nyine hari muwe iki giti gahagaze rero nukujya imbere y'Imana nka data ukayibwiza ukavuga ati mwami nkubwije ukuri nasanze ntubatse neza ngira ubushobozi buke bwo kwihangana iyo bambwiye ijambo rigoye simbyakira kwihanganira mugenzi wanjye biramvunye ukiherera ukabwiza Imana ukuru ukavuga ati nyubakira ubushobozi mpa kwihangana shoboza kumenya umubano wanjye n'abandi birashoboka ko iyo umuntu atahawe agaciro nawe bimugora kugaha abandi iyo umuntu yakuze mu mahoro make hari ubwo yisanga nawe yabuze abandi atabishaka yumva ari nk'uburenganzira bwe ibyo bintu byose ukabibwira data wa twese ntushobora kuvayo gutyo gusa aguha ihumure aragukomeza ukazabona icyuha mugenzi wawe Imana imuha umugisha adusobanura ikintu cyo kubaka amateka umuntu navango yinjiye mu rugo abagiye gukora kandi kigaragara nk'inyungu cyane ko hari abantu tuzi dufite ingero bubatse ingo zikaba ingo z'amateka n'icyitegererezo kandi ibidufasha y'Imana irimo bigenda neza ikindi yo twisuzumye mu mibanire yacu n'abandi biba karusho tugarutse kuri iki cya kabiri watubwiye kijyanye imigisha ifatanyirije hamwe nibyo mugabo agira umugisha ndetse n'umugore akagira umugisha ese ibi byagaragara gute muri za nyungu zo kubaka mu mibereho y'abantu babiri bari kubana reka ngurugero basore benshi bapfusha ubusa afata udufaranga kubera nyine nta niwe wa wenyine akadukoresha uko abyumva ariko utekereza ko ye ntanga urugero wagura inkweto y'ibihumbi 40 ko nzi ko zibaho 50 umwana yabuze minervare nibibaho
noneho iyo wize iyo ufite umugore ukagira abana umugore yiga kwigomwa kubw'umuryango n'umugabo akigomwa kubw'umuryango yamigisha ateraniye hamwe ukabona itunze abantu benshi abantu benshi bakabyungukiramo rero ni imigisha yiyongereye ifatanyije iriyongera ariko hano nuko tutabonye umwanya wo kubirambura twenda ari nk'ayo ngingo tuvuzeho yonyene hari uburyo bwo gushaka umutungo hari ukujera kuko aya n'abantu badukurikiye ndavuga nk'abagabo bazafungura iki kiganiro aho umugabo akomeza kubaho ubuzima bwo kwikunda ngenda bazi agenda muri restaurant mu gitondo agafata umureti agafata amata y'ikivuguto n'ishushu yarangiza ukabona akonsomye nk'ibihumbi 15 mu gitondo yego kandi nimugoroba ari bunyura handi afata inkoko na cyangwa se brochette ni na primus zingahe yego kandi mu rugo abana bariye umuceri n'ibishimbo bitagira isosi yego cyangwa se ajya kwigurira uri umunyamakuru uzahagarare nk'ahantu ucunge uzasanga isaha nziza ari umugabo telefone nziza ari umugabo imodoka nziza ari umugabo urukweto rwiza rw'umugabo ndonga ibintu byose byiza kubera iki twakuriye mu muco inkari za papa ari za papa imirima ari ya papa ibintu abana beza batsinze mu ishuri n'aba papa iyo batsinzwe baba ari aba mama wabo ibintu byose byiza ari bya papa uwo muco uradukurikira no mu mujyi guhindura gusa uburyo bikoramo udukiye kumenya ko imigisha dufite ari ya twese hanyuma hakaba hari uburyo bwo gushaka umutungo no kujera mu nyungu z'urugo aha uvuze ikintu nita nibuka ko ari bamwe mu bantu bahora n'izingorane zo kuba bakoresha imitungo usanga hari abayikoresha nabi umwe mubashakanye abwira undi ati ibi bintu ntago uri kubikora nk'uko byagakwiriye ndakambwira ati se urambwira wowe uri nkande ko nta kintu kizima mujya mutekereza byo ubivugaho iki mu gihe habayeho kudashyigikirana wenda cyangwa se kutakira igitekerezo cy'uwo muri kumwe nk'umupartenere wawe cyangwa se uwo mubana nk'aho cyagakwiriye kuba cyagufasha cyane ko tugenda tubibona kenshi hamwe avuga ngo uyu rega nta gitekerezo kizima bagira n'iki se bakoze nta banebwe bazambwire ko ari cyo bashoboye ari uko bagiye hejuru y'igikwa bagafata umwiko na nivo ubundi bambwire ko ari cyo bashoboye bashaka kumvikanisha ko bamwe ntago na mentioninzi igitsina icyo ari cyo ko ari abanebwe ariko igihe igitekerezo cya mugenzi wundi wenda kitari kwakirwa neza icyo gihe hakwiriye gukorwa iki urabizi ninyo ni wavuze igitsina ariko ari ukuntu twibesha gukomeye ngo ndavuga abagabo yego imana yahaye ubushobozi abagore itahaye aba yego abagabo kangwa urugero rene umbwize ukuri ubu iyi imana yaraduhaye gutwita tambeshe twatwita zingahe wenda nk'iya mbere twakwihangana ikavuka ariko wahita ujya kuboneza urubyaro ahubwo ni ukuhita urufunga burundu ukurikije nabonye bitoroshye hanyuma reka ntanga kandi umudamu ashobora gukora ibintu bitandatu icyarimwe mu nzu bikuzura baza umukozi yagiye bazakaguhuga gukora nk'icumweru turebe twebwe warutoroka uko duteye ushaka gukora ikintu kimwe kikarangira kandi habamo kugenda gake turi abantu batwara ibintu gakeya tukaza kubirangiza hatinze ngewe ntekereza ko abo bantu tuvuga ko ari abanebwe bafite ibindi bintu bashoboye byuzuzanya n'ibyacu hanyuma urugo rugakomeza iyo utabitekereje gutyo uba wibesha mu buryo bukomeye rero ntekereza ko dukwiye kureba ko guhuza imigisha ntabwo navuze ko atari uguhuza amafaranga gusa ahubwo ni uguhuza ibyo bintu byombi niba madamu ari bumenye ko amarido yacitse akamenya ko isafuriya yatobotse akamenya inkweto z'abana akamenya imyenda y'abana nawe ukajya kubaka inzu cyangwa se ukajya gushaka yo kugura imodoka menya ko ibyo bintu byose bizafatana inzira hamwe urugo rugira umugisha yego ariko nutekereza ko madamu niwe yakira abashyitsi niwe umenya ko amatasi yamenetse niwe umenya ko teremusi idahari ukwiye kumenya ukubimwubahira kuko nawe ntubizi nawe akwiye kukubahira ko agiye gutekereza ahazava umucanga yego hanyuma bikuzuzanya bikazabyara umugisha w'urugo n'iterambere yeah. Arakoze cyane kuri iki kintu cyadusobanuriye hari ikindi kintu yatubwiyeho ntekereza ko
abenshi batajya bahana gaciro kivuga ngo kuzamurana cyangwa se kuzamura imikurire y'umwuka hagati y'abantu babiri. Kwa ari abantu usanga basenga bakira abasiribateri ashaka umugore ashaka umugabo bagera mu rugo ugasanga noneho babaye abanebwe. Babaye abanebwe n'isengesho yewe no kujya gusenga ni gake cyane. Aha biterwa n'iki kandi ariho twari tubonye ko habaho kwa gufashanya kwa kuzamurana. Iya yavuze ngo si byiza ko umuntu aba wenyene. Hanyuma babiri barutumwe umwe ndi yagundi na waramubyutse. Ukwiye kumenya ko nta muntu uhora mu mbaraga habe n'umwe. Umuntu agizwe na 70% yo kwibesha. Fata 70% ugereke amosha ya Satani n'ibigeragezo waciyemo n'ibikomere n'ibindi. Kumva ko wihagije ni ukwishuka. Hanyuma abadukurikiye bumve ko urugo turimo kuvuga si urugo rubonetse rwose ni urugo rwa Gikristo. Yego. Urugo rwa Gikristo rero imwe mu byo urugo rwubakiyeho harimo umwuka. Birumvikana ko kugira ngo mbese kiretse wari mu Imana mu rugo ariko niba Imana ari ya mbere yarabahuje muri abakristo mukwiye gufashanya mu buryo bw'umwuka. Ukavuga ati mwe mugenzi wanjye ashobora kuza uyu munsi yagiye hasi reka mufashe kuzamuka cyangwa hari ikintu cyamunaniye kwihanganira reka mukomeze. Hanyuma iyo muhuje umutima niyo musabye umugisha uraza. Aha ko hari igihe rimwe usanga hari ukuntu mudahuza wenda wenda nk'iyo muri kuganira nk'ijambo ugasanga umwe hari ukuntu yumva bitandukanye n'undi icyo gihe abakorwa iki? Si ngombwa ko mubihurizaho. Si ngombwa ko mubihurizaho ahubwo ibyo ntabwo bikwiye kuzana amakimbirane. Ukwiye kubifata nk'amahirwe ahubwo kubera ko iriya angle yafashe wowe utagiyemo ukwiye kumenya ko ari ikindi kintu gishasha wungutse. Yego. Hanyuma ukwiye kubifata byo ugafata ibyo waruzi ugafata n'ibya mugenzi wawe. Hanyuma hari n'ukuntu tugira imyumvire itari myiza. Yego. Ukaba wabyumvise mu buryo mu buryo bwawe. Kandi mu myumvire rega iyo wenda dufate nk'umuntu yakuranye ibikomere. Aba yumvira ibintu byose mu mvugo y'ibikomere. Yego. Niba wumvaga ijambo mu buryo buri bujyanye nawe ukwiye kumenya ko mugenzi wawe uburyo yumva nabwo ari ubundi buryo wungutse. Yego. Ya harimo akantu ariko nari kumva neza ese nyine uku kuzamurana ni ugusenga ni ugusoma ijambo gusa cyangwa hari ibindi biri inyuma y'ibyo kuzamurana? Hari uburyo bwinshi ni ibiganiro mugirana amasengesho mugirana ni ukwigana ijambo ry'Imana ni ugutekerereza urugo mu cerekezo c'ubumana n'ibyo mvuga. Yego. Kuko yenda mwitegura kuvyara. Niba mwitegura kuvyara umwana nawe yakigwa mu bice bitatu umwuka ubugingo n'umubiri. No kwibaza ngo umwana tugiye kuvyara niki tuzamumarira mu mwuka? Yego. Ntituzakomeretsa amaranga mutima ye mu mubiri tuzamufasha dute? Ibyo iyo yagusangije uko abyumva nawe ukamubwira uko ubyumva muba muzamuranye. Yego. Wenda aravuga ati tuzajye tumuririmbira undi akavuga ati tuzajye tumujyana mu nyigisha ahantu runaka cyangwa se tuzamushakira ishuri rya Gikristo. Yego. Mukagenda muzamurana gutyo ukazabona noneho wa mwana abonye ikintu cyuzuye. Ibyo nibyo kuzamurana mu mwuka mushobora no kubikoresha mu kwakira abashitsi. Yego. Umwe akaba bakunda cyane umwe wenda ari Marita undi nawe azi kuganira. Yego. Ubwo no kuvuga ngo umwigi harimo kuganira undi azabagiye kuzana icyayi. Yego. Ibyo bikaba ari ukuzamurana mu buryo bw'umwuka. Ni ubwo buryo navuze bishobora gukoreshwa mu nzira irenze imwe. Turi kuri iki cyo kuzamurana mu mikurire y'umwuka ko hari ahantu usanga wenda mu rugo umwe asengera aha undi asengera hariya. Nk'icyo gihe iyo hageze ku gihe cy'abana ese abana nuwe baba bakwiriye gukurikiza kandi buri umwe wese afite amahitamo yaho yakurikiye wenda bitewe n'ibyo wenda n'ukuntu babanye n'uko yamuhaye uburenganzira ati tujye gusengera ahagufashije nanjye nzajya hano hamfashije. Igihe badasengera hamwe byagakwiriye kugenda gute ku bana? Ibyo bwabyo ni ikosa rikomeye. Ni ikosa rikomeye kudasengera hamwe no guhuza umutima biravuna no kuzamurana biravuna kuko nk'ubu yenda mwaje mu rusengero nyoboye hanyuma mwize ijambo ry'Imana
ngo tamo biganiraho mwuzuza naho ntujuje cyangwa se mwese avuga abwira mugenzi uko abyumva biba ari umugisha kurutaho yego Dusipoze ko wagiye gusengera hamwe mugenzi wawe yagiye gusengera aho bamwigisha ubuyobe nese nkubwira umuntu abantu bigisha ibintu by'ubuyobe kugeza ubwo umugore afata imodoka yagiye yitwayemo akayitanga ku rusengero atabanje kubaza umugabo yego yego cyangwa agafata amafaranga ari kuri konti akayatanga nta wabajije birahari cyane kubera iki bashuhije amaranga mutima ye ntari hafi y'umugabo wenda umugabo mugiye ati nyamara dushire mu gaciro gutya bikarangira bibyaye makimbirane mu rugo cyangwa bakamuhanuriye akagenda ku maranga mutima agakora amakosa umwe muri bo umugabo cyangwa umugore kudasengera hamwe ni ikosa rikomeye kiretse umwe akijijwe undi akaba adakijijwe ariko ngewe nshigikira ko bakwiye gusengera hamwe hanyuma aho hamwe rero ni naho mukwiye kujyana abana banyu mutekereje icyo abana bazahabwa ndavuga muri Sunday school dufate nk'urugero wenda hari umuntu ushobora kuba dukurikiye akaba hano mu itora afite inshingano ari umugabo n'umugore hano akaba afite izindi nshingano ese muri icyo gihe hakwiriye gukorwa iki kandi hose barakenewe kandi hose babwirwa ko ari Imana bakorera kandi umwe navanga hakajya hariya arabaretse inshingano zo gukorera Imana kandi mu byukuri hari ikintu nk'abashumba mwadushyizemo mwatwubatsemo cyuko mu rusengero umuntu agomba kugira ikintu akora iyo ugiye ahandi hantu utagira ikintu ukora bari ikibazo kandi ugomba kuba uri muri uwo murimo reka mvuge nk'utari umushumba sibyo mvuge nk'uri ku ruhande idini cyangwa itorero rigira inyungu ntirigira inshuti yego yego reka nguhe urugero dushobora gutegura amasengesho y'iminsi 40 hanyuma abantu ba nyuma bahava n'abafite inshingano abadiakoni babanje kubara amaturo abantu nyine bari mu mirimo yego yego none niba ari iminsi 40 mu minsi 40 umugore akajya agera mu rugo saa 4 y'ijoro amaterne arangira saa 3 yenda hanyuma bahise bajya kubara amaturo bateguye na gahunda y'ejo ubwo muri iyo minsi 40 azakoresha dovora abana nibibaho azamenya umukozi ibyo yatetse nibibaho ubwo rugo umuntu atarimwo iminsi 40 hari n'abakoresha 120 yego nirenga ubwo urumva iyo dini ngitaye ku rugo rusenyuka cyangwa ruba ruzima niyo mpamvu navuze ngo dini rigira inyungu ntirigira inshuti kandi dukwiye kumenya ko itorero rizima ritangira mu rugo ruzima yego none se niba abana bariho barapfa bafite ubakoresha devoir ntuzi amakosa bakoze ntuzi dessin anime barebye ntuzi ibyo umukozi yababwiye ubwo se niba urimo gupfusha abana idini rizakumarira iki ibi rero ni inyungu z'idini ntabwo ari inyungu z'urugo nta nubwo ari inyungu za Kristo ariko pastor ibyo ngibyo oya buretse ndangiza wabuze ngo umugore akaba afite inshingano hamwe na wundi afite inshingano ahandi mu byukuri siko byakagombye kuba bigenda kuko Imana ni Imana imwe dukorera kuyikorera hamwe ntaco bitwaye ntaco byagatwaye twakagombye guhuza umutima tugahuza umutima uko dukoresha amafaranga tugahuza umutima uko dukoresha tujera abana tujera abashitsi uko dukorera Imana mu rusengero tukaba intangarugero kuri buri kimwe naho dukorera hose muri icyo gihe ninde ubukwiriye kuganduka mu gihe byabayeho bakwiye kubiganiraho ngewe simvuga ngo umugore bari usanga umugabo n'umugabo akwiye gusanga umugore mugi apfa kuba gusa wundi mwitorera umuntu abeshwa n'ibintu bibiri icahungukira nishahakora rero niba mufite opportunity yo gukorera Imana mwese hamwe mukoresha ayo mahigwe reka nguhe urugero turabizi ko ikiguzi cy'ubuzima ubukira henze twirirwa dushakisha akanya tubonye ko kuba hamwe si muri weekend yego none weekend nayo itumye tutaba hamwe umwe yagiye mu rusengero umwundi yagiye mu rundi yego ubwo tuzabona na ryari tuzabana n'injoro nyine tugiye kuryama buri mwana niwe ibye ndaraniwe ibye ubwo rugo ruriho rurapfa nuko tutabyitayeho gusa ushaka waruhigi
rero ntekereza ko sinavuga ngo ukwiye kugandukira undi n'uyu, ahubwo mukwiye kumvikana ukavuga ngo hano tubafite amahirwe yo gukorera Imana cyangwa tubafite amahirwe yo tuhungukira abariho tujye. Imana iguhe umugisha. Nubwo hari ikintu cyose nari ngiye kukubaza ariko nkabanyeretse, reka tuvuge ku kintu cya kane kivuga ubushobozi bwa buri umwe. Ni gute ubushobozi bwa buri umwe nibuza guhuzwa buzagira inyungu muri cya gihe cyo gushaka? Umuntu utari washaka akaza kumva ko ubushobozi bwe bukeneye ubundi bushobozi bw'umupartenaire we. Umuntu wese akwiye kujya gushaka aribatsemo ubushobozi. Kwibukamo ubushobozi ni gute? Ni ukumenya ngo hari urugo si imibonano mpuzabitsina gusa nk'uko tubitekereza. Urugo ni inshingano. Yego. Ni gute nzuzuza inshingano yo guhahira urugo? Ni gute nzaba papa mwiza? Yego. Ni gute nzashobora kuyobora iby'umwuka mu rugo? Iyo rero wabiteguye kare, iyo ugiye ntabwo bigutungura, ahubwo mugenzi wawe mubasha kuzuzanya kubera mwese muje mwarubatse ubushobozi. Wagira ngo se gisenya urugo ni iki? Umuntu azari embuti n'undi ari embuti, urimwo ubusa n'undi arimwo ubusa, kandi ukaza hari ibyo nje kugushakamo ntazi niba waranabihawe. Unabikuburamo nawe wabimburamo umuriro ugahita waka, bikaba nka bya bindi ngo abasangiye ubusa bitana ibisambo. Ibi nibyo dukwiye gutekereza, tugatekereza ngo dukwiye kwibakamo ubushobozi hanyuma tukazahuza bwa bushobozi. Ese ubushobozi uri kuvuga ni ubushobozi bujyanye n'amafaranga, ni ubushobozi mu gukemura ibibazo byavutse mu rugo, kugira ngo umuntu udukurikiye abashe gusobanukirwa ubushobozi neza cyane mu nguni zose? Navuze uko umuntu agizwe n'ibice bitatu: umwuka, ubugingo n'umubiri. Mu mubiri hari ifadika nyine bigaragara. Yego. Mu mwuka hari uguhura n'Imana, ku busabane n'Imana. Amarangamutima agizwe n'ubwenge n'amahitamo na kamere. Dukwiye kureba nabyo uburyo byubatse, uko twubatse imbere muri twe. Kubaka ubushobozi rero ni ukubaka ubwo bushobozi bwose. Ushobora kuzi gushaka amafaranga ariko udasabana n'Imana. Yego. Urugo ruzagira byose ariko nta kizarubuza gusenyuka, kuko iyo nzu yubakiye ku musenyi. Ushobora kuba usabana n'Imana ariko urugo rukazasenywa n'amarangamutima yawe akomeretse, hanyuma ibyo bikazasenya bikazica urugo rwawe. Nta bantu uzabona aba yarubatse urugo ariko agahoza abantu ku rutoto, agahaha ariko akabikurikiza amagambo mabi. Kubera iki? Aratanga icyo yahawe, amarangamutima yarakomeretse. Ni nk'uko bigenda, ni ukwibakamo ubushobozi mu bice bitatu, hanyuma ukazagenda witeguye no kwakira mugenzi wawe aho ufite intege nke ko azagufasha kuzamuka. Iki kintu kirakomeye kandi nicyo kijya gituma ingo nyinshi zisenyuka, cyane ko hari n'ababyeyi babigiramo uruhare iyo bigeze kuri iki kintu cy'ubushobozi navango ku gice cy'umubiri. Aha ndibaza ko hari buzemo ko umuntu yakoze uko agaragara. Hariho uzasanga rimwe na rimwe bamwe mu babyeyi banaba cyaneho inandaro yo kugira ngo abana babo bubake izidakomeye, bakaba murangira umuntu bitewe n'ibintu afite, ariko nibabanze nabo gusuzuma ngo bamenye ngo se uwo muntu koko imbere ameze ate, afite ibigaragara, inzu nziza, imodoka nziza, akazi keza, cyangwa se ibyo arabifite n'ukuntu yitabira amateraniro ku rusengero, ariko mu by'ukuri atari yamenye Imana. Noneho ugasanga ikibazo kibayemo ni ugusunikirwa kuri wa muntu ufite ubwo bushobozi. Ese uruhare rw'umubyeyi rwo nta kintu waruvugaho rujya rutuma? Ubundi uruhare rw'umubyeyi ni ugutegura umwana kandi muri bya bice byombi, ukamaximiza kumuha ibikwiriye byazamugira umugabo muzima cyangwa se umugore muzima. Ariko iyo uhora ushakira imbaraga mu wundi muntu, yego, kavuga ati uzashaka uriya mukobwa wo mu bantu wifashije kugira ngo uzamuke, ntabwo aba ari wowe, ntabwo aba ari wewe uba. ni nk'uko ubucumbagira nyine ukabushaka imbago. Iyo mbago nivaho ngenza abantu benshi bashatse mu bakobwa bo mu miryango yifashije ariko basebukwe ntibagira icyo babamarira. Yego.
ntekereza ko rero umugisha utangwa n'Imana ahubwo wamwigisha kunyugwa muri ibyo bikafite akazamukana na mugenzi we bakazagera kuco Imana yabateguriye kuko amutoje gukora cyane ntimufite byinshi ariko wamwishuriye ishuri uko ushoboye umwubakamwe gukora cyane ibindi Imana izamugirira neza mu gihe mu rugo bitameze neza ku kijyanye n'ubushobozi wenda buri umwe wese naruhare abigizemo ese intandaro no kuba umwe ashora kuba yatundi umugore akaba yashaka undi mugabo cyangwa se umusore akaba yashaka ahajya kuba umupfubuzi cyane ko haraho tubyumva binariho aho umwe ajya gushaka guhaha ariko agahahira mu cyaha guturugo no gutsindwa wowe bwawe divorce nico gisobanuro no gutsindwa wowe bwawe wibuke ko bazajya bakwita umugabo wananiwe n'urugo bazakwita umugore wananiwe n'urugo ntabwo zongera kwitwa umukobwa cyangwa umuhungu niyo mpamvu umuntu akwiye kujya mu rugo yiyemeje kuko abantu bafite ubushobozi bwinshi bw'amafaranga bakajya ngo ni umukire ngo ariko ngo yananiwe n'urugo ubwo se n'icyubahiro cyangwa ni igisebo bakajya bavuga ngo yabwirizaga neza ngo ariko byaranze iyo urugo rwakunaniye uri we wese waba ukijijwe cyangwa udakijijwe bigusigira izina ribi iyo bigeze rero noneho kujya guhahira mu cyaha ubwo uba waratsinzwe kenshi biteye isoni ni ikintu kidakwiriye mu muco ni ikintu kidakwiriye mu mana ntigikwiriye muri sosiyete ni ibintu bibi mu buryo bwo kubona ibyiza byo mu bushobozi niki twaba twiteze hagati ya y'umuntu ugiye wenda gushaka navuga wenda urugero umuhungu n'umukobwa bahuye muri ubushobozi niki kintu cyiza bo babitezemo cyane ko tubonye ko harimo ibintu bitari byiza bishobora kubaho hari n'amasomo bashobora gukura muri ikintu cyiza biteze cyane cyane hagati yabo niki uravuga mu rugo yeye mu rugo undi nta musirikare n'umwe ajya ku rugamba yiteze gutsindwa nubwo yaba adafite intwaro zihambaye agenda afite morale ko azatsinda iyo ugiye mu rugo rero witeze gutsindwa biba ari ibintu bigenda witeze ibintu byiza nzaba umutwe sinzaba umurizo nje kuba igisubizo sinzaba ikibazo nzabitabaza ari ku gitereko cyaryo uyu munsi ntibigenda ejo bizaba byiza kuruta uyu munsi ugende ufite warubatse ibintu byiza uzabona imbere hanyuma ibyo byiza ubiharanire ubikorere kugeza igihe uzabishikira niko kuba umugabo udusubije neza hari umuntu ugeze kuvuga ngo mu gihe twitega ko tugiye gushaka andi kubwira abatari bashaka ntuzagende witeze ko mugenzi we azagukorera ibintu byose uzabwo uzagende wifuza kumuha ibyiza wowe yifuza umubere igisubizo ngo niho urugo ruba rwiza kurushaho ngo muri bwa bushobozi ibyo nabyo byaboneka tugeze ku kintu hano benshi wenda bumva mu buryo bumwe cyangwa se ubundi kijyanye no guhazanya mu irari umubiri Imana yaturemeye cyangwa se yaturemanye iri rari ryo kwifuza gukora imibonano mpuzabitsina ni ikintu kiri muri twe tutarwanya kereka igihe runaka uba wemerewe kubikora niho ushobora kubikora none mu gihe hagati y'abashakanye cyane ko wavuze ngo hari ahantu umusore abaza atekereza ko ari cyo gikorwa gisobanura kubaka urugo ndetse bamwe na bamwe ibi babigenderaho akavuga ngo umugabo wanjye ntagashoboye umugore wanjye ntagashoboye bikaba byatuma habaho gutandukana ese mu gihe iki kibazo gihari ho biba bikwiriye gukemuka gute cyane ko turimo turabona ko harimo inyungu habamo ibyishimo hagati y'abashakanye kugirana intimacy urukundo rurimwe navango utabasha gusobanura ruri deep cyane rumwe rugera ku mutima no ku marangamutima no mu bikorwa cyane ko iki gikorwa kitagenze neza hari ibintu byinshi bipfa haba mu kazi ko hanze no mu rugo iyo byagenze neza hari ibigenda byaguka bikarushaho kugenda binagaragara mu musaruro wenda wibigaragara ariko mu gihe hari izo mbogamizi zuko bitagenda neza abakwiriye gukorwa iki urakoze bajije ikibazo cyiza ariko kiretse tugikoreye ikiganiro cyihariye kuko iyo bavuze guhaza mugenzi wawe mu irari ry'imibonano mpuzabitsina guhaza umubiri none se umukobwa udukurikiye umaze gusambana n'abahungu 200 ubwo uwo muhungu umwe azamuhaza koko
ubuse umuhungu dukurikiye amaze gusambana n'abakobwa batanu utekereza ko umukobwa umwe azamuhanza pastor abakobwa ni basambana cyane cyangwa abahungu ni basambana cyane bose barasambana ko nawe isambanya nako bibaho nabyo ariko barasambana ariko ngiyewe nzi ko abakobwa basambana cyane kubera ko umuhungu aramutereta akamusaba ko babanza kuryamana kujya avance ejo akaza mutereta bikazagira igihe akazabonana n'abantu benshi usibye ko ari nababigize umwuga yego iyo bavuze guhaza rero ugomba kuba ari uburyo witwaye mu gihe cy'ubusore yego uyu muntu tarabonanye n'abantu benshi nta kibazo azaba afite mu mibonano mpuzabitsina kubera ko nta kindi afite abigereranya nabyo yego ariko uyu muntu uhora ugereranya ibintu n'ibindi azagerayo aya yumva atanyuzwe nyine ariko simvuga ko ubushobozi buke butabaho ariko nanone iyo muhuje umutima mwabanje kumwe muri bya bindi byose twavuze mushobora no gushakira igisubizo hamwe gishobora kuba ari ikibazo cy'umunaniro gishobora kuba ari ikibazo cy'abadayimoni gishobora kuba ikibazo cy'ubugwayi busanzwe gishobora kuba ikibazo cy'amarangamutima akomeretse gishobora kuba ikibazo mushakira umushaka umuzi w'ikibazo mukagikemura ariko iyo uhora ugereranya umuntu n'undi ntuzigira ubona ibiguhagije ntabona ibyishimo rero ubwo bisaba iyo tuvuze ngo umuhungu niyitware neza tukavuga nk'ubureka ngo urugero mu bigo bya secondaire abana benshi barikinisha ku kigero giteye ubwoba utekereza ko azagira igihe cyo gushaka akinezerewe imibonano mpuzabitsina ikizajya kimunezeza no kwikinisha kandi ari umugabo utekereza ko umugore namubona yikinisha ari iruhande rwe bizagenda bite ruzasenyuka iyo umuntu yitwara nabi ari umusore aba arimo kwica urugo rwe ejo hazaza iyo witwaye neza uri umusore uba urimo kubaka urugo rw'ejo hazaza urubyiruko rudukurikiye rero bumve ko imibonano mpuzabitsina ni iba myiza cyangwa ikaba mibi bitewe n'akahise kawe hanyuma mugenzi we muri umwe mu mwuka amarangamutima akaba adakomeretse imibonano mpuzabitsina ntacyayibuza kuba myiza dusobanuriye neza kandi ibintu byumvikana bihita bituma nibuka ikintu kimwe hari umuntu mu minsi yashize twaganiriye wenda nakurikirana ikiganiro nazumve ko mutanze urugero mu buryo bwo kumukomeretsa ubwo no kugira ngo bifashe abandi hari igihe usanga umusore yubatse ageze mu rugo noneho kubera ikigare kibi afite ugasanga ya mico yari afite ari umusore akomeje kuyigira ari umugabo ese nk'icyo gihe niki uyu bashakanye bakwiriye kuba yakora mu gihe akomeje kugaragaza ya mico y'umusiribateri aracyarira muri resitora nk'uko yabikoraga aracyajya mu gihugu runaka ngo agiye kureba y'abakobwa beza kandi yubatse aracyakora ibi bintu ese icyo gihe ubwo yakora iki decision divorce cyangwa hari ikindi kintu bakwiriye kuba yakora abantu badukurikiye cyane abagiye gushaka bumve ko Imana idatanga produit fini ntitanga ikintu cyarangiye itanga ikintu cyo gukoraho yego hanyuma niba narashatse mfite imyaka 30 ntabwo ibintu byangiyemo mu myaka 30 bizahinduka mu kwezi kumwe yego ni urugendo cyo gihe biba bisaba kwihanganira mugenzi wawe ukanamutoza ahafite intege nke kugeza igihe azahindukira akabasha kumenya ko ubuzima bwo kwigenga hari undi muntu yaje mu buzima bwe pastor ko hari abantu batemera inama cyangwa batemera guhugurwa wanamubwira amakosa yakakubwira ati ngiye mu ndeke ngenyine nzabyirengera ati kuba umugabo bivuze iki sinambaye impeta ngomba kubikemura nk'umugabo umugabo ni uwigira icyo gihe wakora iki reka nkubwire ntagire uzakubesha nta muntu umwe adafite ahafite intege nke nkubwire nk'ibintu bitatu yego mu gifaransa bavuga amagambo atatu bavuga amour bakavuga amitié na intimité urukundo ubushuti n'ubushuti magara yego abantu benshi nka 80% bana kuko bakundana ariko batari inshuti yego hanyuma bashobora kuba no kuba inshuti batari inshuti magara iyo rero ushaka guhugura mugenzi wawe mwabanye kuko mukundana uba ku bushuti kuri we kugeza igihe uzaba inshuti ye hanyuma n'ubi inshuti ye n'umuhugura zumva
Yego. Ariko niba mukundana gusa hari ibintu byo mu bushuti azakomeza kubwira inshuti ze za hahise. Yego. Cyangwa se ashobora kuba afite inshuti magara. Nyine habaye impamvu ituma batabana abana nawe ariko yarafite inshuti magara. Yego. Gerageza urebe ukuntu wasimbura uwo muntu mu mutima we kandi bita utazanye ibintu byinshi utabigize intambara. Kugeza igihe azaba ari wo muntu agisha inama yiyumvamo. Iyo bitagenze gutyo rero ukajya uvuga ngo n'uburenganzira bwanjye ndi umugore muri uru rugo cyangwa ni ngiye umugabo w'ahantu bizakubana amazi urebe. Nibaza ko akenshi naho bipfira. Nta muntu n'umwe reka nkubwize ukuri ni inka iyo yagaje irishima. N'inyamaswa z'inkazi buriya hari inyamaswa z'inkazi nk'inzoka zimwe zo mu mashamba nini n'ibindi iyo utari agresifu iyo utabonyuje kuyibangamira ntikujya. Yego yego. Nabonye mu mashamba y'intare hari abantu bagiye banyura ku ntare ntizibajye kubera iki ibanza kureba pozisiyo ujemo uje nk'umugwanyi cyangwa uri umuntu. Iyo rero uje mu burenganzira bwawe nk'umugore mu rugo nk'umugabo mu rugo uhama hamwe bizagucanga. Ariko niba ku bushuti bizoboroha. Hakorwa ikiro kugira ngo ubushuti bwubakwe cyane ko hariya bavuga ubushuti n'ubuntu ku inshuti magara. Umuntu akumva ko hari cya gihe nyine umugabo yambwiye ibintu byose umugore yambwiye ibintu byose kandi bibiri mu bintu bisenya ingo nyinshi nko kubivuze iyo hajemo ikintu ngo ndagukunda. Tujya gushaka kuri Google ama tips aranga abantu bakundana nuko yambwiye ibingi batabimbira bikaba ikibazo nuko yankoreye batabinkora bikaba ikibazo mu gihe nshaka kugira ngo nkore cyangere ku rwego uyu muntu wanjye tube inshuti tukaba inshuti magara ese ni gihe magaze mu yihe position nkuko arukoresha urugero rw'inyamaswa ni cye gihe nzaba magaze muri iyo position nziza koko igaragaza ko iyo nyamaswa nzaba inshuti nayo bikarangira nyihinduye kuko amugana bivuze hari ama video tugenda tubona menshi abantu boroye inare ukabona inare igeze ku rwego itozwa kumuha hagi ikamuhobera ikamurigata kandi tuzi ko ari nyamaswa udashobora kwisukira uko wiboneye ese kugira ngo nange nubake ubwo bushuti kuri wa muntu ufite umutima ukomeye nk'uwa yanare nabigenza gute kugira ngo umucishe bugufi bigere ahantu tubana. Icya mbere dukwiye kumva si ugukandaho. Ego ubuzima bwa digitali buratugora tuba tuzi ibintu byose ari ugukandaho bigahita. Ntabwo urugo biri digitali ni analoge no kwihanganira urugendo process kugeza igihe umenya ngo Yesu yaravuze ngo nta muntu yajya kubaka inzu atabanje kubara impiya zizayirangiza yamunenera hagati abantu bakamuseka. Ubanza kumenya uyu muntu nahe mateka ye nibihe bintu yaciyemo mu buzima kundi iki niyirangaje damuru ururimi rw'urukundo rwe n'uruhe nihe nakwinjirira nkaba nkashobora kugera ku mutima we. Ibyo bintu nubikora ukabiha igihe uzagera ku ntego. Ariko nuza uje gukandaho ya mushumba imana imuha umugisha. Hari icyo navuze ngo nuruhe rurimi umuntu avuga mu rukundo. Hari igitabo cyitwa Five Love Languages ni igitabo cyamfashije ni igitabo nayo cyagufasha uzagisha ku gisome bizakwereka umuntu uko ateye. Harimo abantu bakunda kwakira impano gift, harimo abantu bakunda amagambo meza, harimo abantu bakunda gufatanya mu bikorwa. Ibindi bitatu nawe uzagende ubishaka ubisome bizagufasha. Tugana ku musozo reka tumushimire ko yatuganirije neza ndetse kandi hakaba hari ibintu byinshi twungutse. Niba hari ikibazo cyangwa icyifuzo wagishyira muri commentaire kugira ngo ubutani twongere gukora ikiganiro tuzabihereho tubiganireho. Imana imuha umugisha ndetse nayo umugisha wabanye natwe. Reka tumusabe asoza dusengera kandi tugusaba ngo kuri iki kiganiro ugisangize abandi kugira ngo barusheho kwaguka. Ukore na subscribe cyangwa sabone ujye ukurikirana ibiganiro nk'ibi byiza bitambuka uko bwije n'uko bukeye. Mwakoze cyane. Data mu izina rya Yesu turasengeye urubyiruko cyane cyane kugira ngo bashoboze kubakwa neza mu mwuka wabo mu bugingo no mu mubiri kandi abadukurikiye baragize intege nke bagasenyuka wongere kububaka ubaha amahirwe ya kabiri. Niko dusengeye n'ingo kugira ngo uzikomeze uzihe kubakwa neza tubone ejo hazaza heza h'igihugu n'imito n'itorero n'imiryango.
komeza kubana natwe kubwi neza yawe mu izina rya Kristo Yesu. Amen.